Jevino mi nukuru nabibole Ahanga hayuje kunyara ukaburi chile chase ngane banyari nishano Harua mugore Aitakuteza banu wakagukubitu Aba ni bamwe mu baturage babonye ikubitwa ry'uyu musore usanzwe ukora akazi k'ubukarani muri aka gasantere ka Nyabugogo wakubitiwe ahazimwe kunkunda amahoro bitewe no kubura igiceri cy'ijana cyo mu bwiherero Intandaro ni igiceri cy'ijana yaranze kukishyura Nago binungwe uko basanzwe babikora ariko bamukubise nago mbaze ariko ni binungwe Turifuza yuko bashira umuntu n'imbobozi igiceri cyo kunyara ntago bagukubita bakuri gukagenda ku tuwarete ni rusange ni zitaje yose yagiye kwihagarika hari abagafite igiceri cy'ijana yo ntandaro no akaza kuba guhangana none mu mama wano abari bahari nyine ubwo nibo bamukubise nyine kuko yakubiswe n'abantu n'agara abantu bakure n'abantu bahano nyine bakorera Abaganiriye natwe bavuga ko uyu musore yagiye mu bwiherero akaza kubura igiceri cy'ijana cyo kwishyura uwishyuza nawe agashimangira ko yamwishyuje akiva mu ikofe akarimo kubita mu gihe akagombye kumuha igiceri cy'ijana ndavuga ati wampaye igiceri ngo ntacyo nguha ubwo ndamwihorera aragenda aragaruka ubwa kabiri amaze kuza namubwira ati ngo wambabariye ukampa igiceri ngo ntacyo nguhaye ngo genda wishyuzaho ndi kunywera inzoga Ndabugirani rero ntago ndi uvugane nabi ndero y'umwana umuntu utero y'umwana ntago avugana igendere arongi aragaruka bwa gatatu amaze kugaruka noneho asanga metsu y'umwana urebe fandimwe bose umwe kujya muremereza umuntu mu mutwe aba yaje gushaka amafaranga kandi uruhinja metse urarubona nawe iyo mba ndi umuntu utaje gushaka amafaranga simba nazanye uruhinja ahangaha urebe wambabariye ukampa igiceri cyanjye nuko arambwira ati ngo ntagiceri nguha nuko mba ndahagurutse nuko mba ndahagurutse mpagaze hano mu muryango ndamubwira nti ntabwo uvano yawe utambaye igiceri cyanjye kuko nanjye naje gushaka ibirayi by'abana ndamubwira nti yewe ntabwo uri buhave nuko ayiza mu rutuza amba nsunitse hasi mu kunsunika hasi nguye ngarane mukugwa ngaramye abahumbisa ingumu yo mu majibo mukunkubita ingumu yo mu majibo ubwo nanjye mbise ngo igihwerere n'umwana sinzi ukuntu bigenze nanjye kigutse bibaye gutyo bakomeza basaba ko inzego zitandukanye z'umutekano zakagombye guhagurikira iki kibazo ngo kubera yuko urugomo rwaha rumaze kumera nk'umuco kandi abakubita abaturage bakanabakomeretsa ntibakurikiranwe ibintu n'ukuntu nabibonye ahanga hayuje kunyara ukabura igiceri cyase ngane banyari nishano harura mugore ahita guteza abantu bakagukubita si ubwa mbere nanjye bari bagiye kufata ariko mbona umuntu ngo bakanda yamuha bakurikiranwa bakabana tu ubwo twakoraga iyi nkuru uyu wakubiswa agahindurwa intere bitewe n'igiceri cy'ijana cyo kwishyura ubwiherero yari yamaze gutwarwa n'imbangukira gutabara kugira ngo yitabweho n'abaganga mu gihe abamurimaguye nta n'umwe wari wagatabwa muri yombi yemwe n'inzego z'umutekano zivuga ko zitari zabaca iryera umurenge wa Kimisagara basaba ko wakagombye gukurikirana iby'iki kibazo kuko ari umukobwa ukomeye cyane kuko ngo biteye isoni n'agahinda kubona muri aka gasantere ka Nyabugogo by'umwihariko kuri iyi nkunda amahoro hagaragara ikibazo cy'umutekano muke umunsi ku wundi nyamara ubuyobozi bwa byerekwa bugaterera agati mu ryinyo amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu gasantere ka Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara Ndindahiro Valensi papi n'abaturage bo mu murenge wa Rugerero w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe n'abagabo bahohoterwa n'abagore ngo nibo bivuge ku bwo gutinya guseba urihangana nyine nk'umugabo gapfiramo kihangana nyine urumva kumva ngo umugabo yagiye mu bayobozi ngo umugore yamukubise nabwo ni ikindi gisebo kirenze inkoni abagabo barakubitwa abagabo barakubitwa ubwo buryo nuko abagabo bagira kwihangana ni ukuri urebye amarira y'umugabo wagira agahinda rosi uraba utavuga mu rugo iwawe mu rugo rwo wiyubakiye ubwo uburenganzira ndi waba warabwatswe umugabo twagiye kuri ribu twagezeyo aberetse ukuntu umugore amurya inzara
yamugize gutya nuhose no mu bitugu ribira avuga ngo se kuki umugore yakugize gutya wowe nta maho kwarufite ati yo mukubitana ari kuza mukamfunga atari ko ntinya kumukubita akankorera ibingibi nkaceceka ubwo ramujye mumenya ko nabagabo bagowe bakomeze bavuga ko ngo yarewe gore bakiye amegi uburinganire n'ubwuzanye mu buryo butari bwo ngo ibyo bigatuma gukorera hamwe bashaka icyateza imbere umuryango ngo ahubwo birwa mu makimbirane y'urudashyira bumvise ko bo umugabo atagomba ahubwo kugira ijambo umugore ari ugomba kugira ijambo umugabo aragenda gapagasa yazana amafaranga mu rugo yaho umugore ngo ahahe umugore akigira mu nzoga agataha yasinze agataha ari mu gutuka umugabo umugabo gasanga ni uri gukarabya abana ni uri gukora akazi ko mu rugo cyagakozwe nuko ari umugore n'umugabo bakumva uburinganire ko atari gukubita umugore cyangwa umugabo ahubwo uburinganire ari ubushingiye kubwubahane ndetse no gukorana mu mirimo yateza umuryango imbere ndetse n'igihugu imbere na leta ikumva ko abagabo barengana ntibagira ni uruhare runini ntibaruha abagore gusa bakarengera n'abagabo kuko n'abagabo barahohoterwa cyane itangazamakuru riganira na Vanetien umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Rugerero yari itangaje ko ngo bashyize imbaraga mu guhangana n'ihohoterwa riva rikagera ngo nubwo bakigorwa n'abagabo ngo bagishyire ihohoterwa bakorerwa mu miryango n'abagabo tuzi ko bahohoterwa ahubwo ikibazo n'imbogamizi duhura nacyo nuko usanga ihohoterwa rikorerwa abagabo rimwe na rimwe ridakunda kumenyekana cyane ko abagabo kenshi bakunda kubishira ariko igihe cyose rigaragaye yaba mu mugoroba w'umuryango yaba mu nteko z'abaturage bidumwa njye gukurikirana iyo muryango tugatanga imbuguro kugira ngo umuryango wongere utekane nanone kandi itangazamakuru riganira na Bimana Tabarugiste umushumba w'itorero ryivuga butumwa inshuti mu Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba yaritangaje ko ngo nta muntu wakabaye kwagishira ihohoterwa hari abagihishira ihohotera ni nawo mpamvu itorero twasanze mu by'ukuri mu buryo bwo guteza imbere umuryango nyarwanda harimo no gushishikariza abantu binyuze muri programme nka tititi ko abantu batahishira ihohotera ihohotera ntabwo rituma umuntu agira ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo bye ntibituma umuntu agira uburyo bwo gutekereza neza ahubwo biramusiginyiza bikamusubiza inyuma mu gukomeza guhangana n'ihohoterwa n'ingaruka ritera ubuyobozi bw'umurenge wa Rugerero buresaba abaturage kugira uruhare mu gukumira ibiritera wari nako bimakaza umuco w'ubufatanye mu byo bakora Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aba ni bamwe mu byeyi mu kicyo cya mbere n'icya kabiri cy'ubudehe aho bagaruka ko badahabwa ifeshisha kibondo yo gukura mu mirire mibi abana babo. Nk'ubu ngubu nk'ababyeyi bafite abana bafata za shisha kibondo. Hari amafaranga umwana agenewe buri kwezi mu mezi atatu. Noneho muri ayo mezi atatu ubu ngubu hari umwana uvuka akazarinda agera mu myaka itatu ayo mafaranga atayabonye. Kandi bakavuga bati muzana amafishi y'abana muzana ibyangombwa ayo mafaranga muyabone amafaranga agasohoka tukumva ngo runaka yayabonye ukurenzeho umukire ufite ubushobozi uretse ko nta muntu wirata yuko ashoboye noneho ukareba ukabona umukene hariya nyakujya w'umutindi utishoboye uca inshuro buri munsi ugasanga ayo mafaranga ntayabonye tukavuga tuti ibi bintu ubundi bipfira hehe ko mu murenge wa Gahini birenze ukwemera wagera kwa sosiyare ugasanga sosiyare nta kintu agufashije ngo genda ng'amafaranga ngo nasohoka ngo twebwe tuzagutumaho kandi amakuru urayafite ko amafaranga yaje yasohotse bamwe bakayabona abandi bakayabura ntayiboneka biraza ariko bamwe bakabibona abandi ntibabibone sinkuyo ndamuhetse si umwuzukuru kandi nta nubwo yuzuye uyu mwana mpetse ntabwo yuzuye rwose afite ikibazo ahubwo kugira ngo nyibone bakansimbuza wa mukera gatanga ruswa akangura mbese inje nkayibura ikibazo mfite cyashusha kibondo ufite umwana w'umukobwa yarabyaye bamwandika nyine muri aya mafaranga barimo gufata niyo nkunga nyine twa n'ubu nkishaka kumenya aho yagiye kandi yarasohotse ntago rwose shisha kibondo nk'ubu ngubu narabyaye umwana afite umwaka n'amezi harabona iyo nkunga ya shisha kibondo n'amafaranga nyine n'inkunga byose ntago nta na kimwe arabona kugeza na n'ubu ibibazo ngira nyine ku mwana abandi bana nyine babona inkunga abana bangana nawe
ariko we nyine nta nkunga nyine ijyanye n'iyabana na warabona. Bakomeza bagaragaza ko basimbuzwa nabo iyo fubashisha kibondo itagenewe. Ntayo mbona nyine ngera yo turandikwa ariko wagira ntugira icubono bakagusimbuza abandi bazajya mu mutuku rwose. Mu kivuzo cyabo bakomeza basaba ko bakurizwaho izo mbogamizi ifashisha kibondo ikabagezwaho. Mwadukorera ubuvugizi mukatumenyera ngo runaka kucyabona ayo mafaranga runaka ntayabone si umunyarwanda nk'abandi. Ndifuza rero njyewe numva rwose nuko mwadukorera ubuvugizi nkatwe tutarabona izo nkunga natwe zikatugeraho. Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'ababyeyi ku murongo wa telefoni twavuganye na Murekezi Claude, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini avuga ko abagezweho ingaruka no kuba batabona ifu ya shisha kibondo bakwegera ubuyobozi bw'umurenge wa Gahini ukabafasha mu kibazo cyabo. Ubwo rero abo ngabo izo ni kazi zigiye zihariye, icyo nabasaba ni uko wenda baza ku murenge tugakurikirana none se ko shisha kibondo ziba zihari kandi ko umuntu ugomba kuyijyamo kagomba ko ari muri sisiteme niya tayirimo ko agomba kuyishyirwamo. Ubwo ni ikibazo gishya ngomba kubaza sosiyare akambwira challenge yabirimo. Icyo twabwira nuko shisha kibondo igenewe buri mwana uri mu gihe mu myaka runaka yagenewe gufata shisha kibondo kandi ikigamije ni ukurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana. Yego. Aho byaba biri akaba afite n'umwana by'umwihariko wanagwingiye we nta nubwo akwiye kwimwa shisha kibondo ahubwo arafashwa umwana agahita ashyirwa muri sisiteme. So icyo twabasaba rero icyo tugomba kwihutira gukora ni ukutabarwa aho bana bagizweho ingaruka n'uko bashobora kuba batarabonye shisha kibondo hanyuma ibijyanye no kubashyira muri sisiteme bikaza nyuma. Ubwo twabasaba yuko baza kuri centre de sante, reka nzivuge n'ababishinzwe kuri centre de sante kaza abana bagaragara yuko bafite ikibazo cy'imirire mibi bitabwo mu buryo bw'umwihariko bafashwe gushyirwa muri sisiteme batabanje gusaba abo bana ko ababyeyi babo bakurikirana, kuko rimwe na rimwe umuturage yaje ukamubwira ngo ntabwo ari muri sisiteme ukumva ko ibyo bihagije ntabwo bihagije, ahubwo wowe umukozi ugomba kureba ngo uyu mwana akwiye gufata shisha kibondo kuba atari muri sisiteme umukozi utarabikoze n'indi ukaba ari wowe unamukurikirana unahamagara uwo mukozi mutoya atarakuva imbere. So mukakuzuze tuvugana na centre de sante turebe uko twabahwiturira kuba attentive kuri izo kesi. Yakomeje avuga ko we ari mushya mu nshingano z'ubuyobozi bw'umurenge wa Gahini ko aribwo akiza kuhakorera, ariko ko iki kibazo ari kimwe mu byo agiye gushyira imbere mu kwitaho ndetse anakorana n'abayobozi bashinzwe imibereho myiza y'umuturage mu tugari n'imidugudu ndetse na centre de sante ngo bafashe aba babyeyi. Ubusanzwe ifu ya shisha kibondo ni ifu y'igikoma ikungahaye ku ntungamubiri zitandukanye, ikaba ari ifu ihabwa ababyeyi batwite n'abafite abana bakiri munsi y'imyaka ibiri bakomoka mu miryango ibarizwa mu cyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri cy'ubudehe, hagamijwe kubafasha mu kubarinda igwingira ry'abana babo bagakura neza. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, Karere ka Kayonza, Burasirazuba bw'u Rwanda.